Akira ishimwe, akira ishimwe, mawe wanyibarutse ukansigasira, ukandemamo muntu w'ikirenga mu maso y'uwaduhanze, akaduha ingabire y'ubuzima butagereranywa. Igihe Imana yujuje umugambi wo kurema umuryango mushya, dawe mawe ntimwazuyaje gusohoza umugambi w'iyabahuje. Nanjye naje niyo nuzuza isezerano mwagiranye, dore ko yabasezeranije hungu na kobwa, ibahunda ityo ingabire y'iryo sakramentu. Amezi 9 mu nda yawe untwite, ugenda wigengesereye ngo ntahungabana, ingorane, imiruho watwaranye uwo muziranenge, kwitwa umubyeyi ubyakira ubwo igihe wibarutse imbuto nyayo. Inkongoro yanjye ntiyahwemye gusendera, mawe unyikira iteka ngo ntahinamirana, ukansasira, ukabikira ikibondo, uramfureba, unkinga byose bizira ikibondo, wambereye ikiramiro, undemamo umuntu. Intambwe ya mbere nyikesha uwanyibarutse, mawe guca mu biganza byawe bindutira gutunga bitagira umutima, nizijwe no kubona urumuri rwaryo, ukwezi kumurika iw'abazima. Isura ya mbere iwanyibarutse. Nzahanika iteka ndirimba urukundo rwawe, mawe wanyibarutse, ijoro n'amanywa naho mwahuriye, mawe byose byabaye amanywa kuri jye, kugira ngo ntahungabana, nanjye nzasigasira nusi ikivi wandemyemo. Akira ishimwe, akira ishimwe, mawe wanyibarutse, ukansigasira, ukandemamo muntu w'ikirenga mu maso y'uwaduhanze, akaduha ingabire y'ubuzima.